wa muntu utariga gusenga gatangira gukiritika kuvanguriya ngo tubyoshwa ngagi kuzima mwahuriyeyo hari nabivuga tubeshya ngo bahuriye n'abakozi b'Imana icyo ni ikinyoma muwe muretse wayamaretse wo nturiga kwambara ipantaro ugeze muri Kigali uyu munsi Imana ni iyerekwa ryo gusebya abakozi b'Imana bubatse umurimo wagutse muri Kigali twuba nahuriyeho na kanaka murayo na poso kanaka murayo na bishop kanaka njyewe ntago njyewe nkorera Imana byanyabyo ya urakishakisha abandi ngo yabatumye kugihugu ko agiye kuba intambara Imana naniwe gutuma abakozi b'Imana bari ku rwego nyine rw'igihugu sesa ituma umuntu ngo njyewe ngo naje mbaririza no muri Kigali si ngo nyabugogono ngo nageze muri bitaje birebire ariko Imana ntumye ku gihugu tuza Imana yatumaga kuri Dawidi yatumaga Gadi yego cyagatuma Natani wigeze ubona yohere utekereza ko muri kirya gihugu muri Israel tabagaho abandi bahanuzi batoye bahanuzi bana bahanuzi bari bahari batumwa ku mwami bana batumwa abahanuzi abana babahanuzi ni batumwa ku mwami hatumwa yo Eliya akajyana n'umufasha we Elisa ureriya ureriya igutumye ku mukuru w'igihugu toka hapo kabanye nitwe reka ntagire koze urayibeshyera dufite hano umuntu wabara bibye ku mukozi w'Imana wahamaga ufite amafuta y'Imana by'ukuri ntabona umugisha uwo muntu azaze dukore deba avuga ati ngiye narabikoze na mugisha nabo yandike muri comment abivuze ati nge natanze cyacu umwaka wose umukozi w'Imana uncumbye yari umuhanuzi ariko nta buzima bwahindutse ngiye nabibye ku mukozi w'Imana miliyoni nabibye 500 ntihagira uzaduhamako nari mfite umunsi umwe ikibazo cya miliyoni zirindwi zingoye zideni fite umana 550 mu mufuka yes umwuka aranyemeza ngo ni nyabibi umve ko nayakuyemo kuyashyira mu kiyo bikananira yes mbonye biri mu ncumuze mbwira umukozi w'Imana twa twagendanye ngaho yafata yashyira mu kibo kandi kibo cyari kindi imbere ku buryo nanayanagamo we yari yicaye muri metere 5 abantu nibamenye impamvu mbikoze bagira ngo ni protocol y'abaposo wo kwiremereza wapi numvaga nyishyiremo nayacumuriraho yes cyane yashyiramo nkajya gukuramo 50 ngo yasubize mu ikote yari bandolete ifunze ya 500 mbikoze abati ya Apotre Mutabazi Imana aramuzamuye we atasiga biwa 500 yewe we kumbi ideni rya miliyoni zirindwi zingeze mu gutwi ziri gukomanga ribu iki iri jambo sinzima ubyumvishe kuko ideni yatangiye gukomanga ribu umuntu yarampamagara arambwira ngo umwuka w'Imana yambwiye ngo amadeni ufite yose uyakorere total umbwire konte ya nyashyireho wishyure abantu bose ufitiye ikibazo ayo madeni nari yakuye kera nyikora business ntajya mu mirimo y'Imana umve ko ari amadeni amaze imyaka umuntu avuga ati sinyihanganye rwose pe ayishyura yose uko yakabaye iyo ntakura ya 500 yanjye mu mufuka ngo ndekure Aradashira data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa duhe imbaraga dutumbagire kandi nezerewe no kuba kuri cano na Apotre Mutabazi umukozi w'Imana ndi intumwa nyine kandi ndi umwanditsi w'ibitabo 42 ndumva ngiye gutangira cya 42 ko narengeze kuri 41 ngenda mbyandika nka bitatu mbijyana icyarimwe bigenye bitewe n'iyerekwa n'ihishurirwa ndi kwakira cyase bitewe na research na mudu ndimo kuko ntabwo ibitabo nandika ari bya gikristo gusa nandika ibitabo bya gikristo nanditse ku by'icyacumi Imana imbwiye ngo nandike ku cyacumi nanditse ku gukiranuka nanditse ku mugisha uzanwa n'ituro rya gihanuzi kandi nge sindi umuhanuzi ariko iyo uri intumwa uburi intumwa iyo abahanuzi bakennye ni wowe ubutakoze umurimo wawe neza nubona abantu ishati z'abacikiyeho muri Kigali bakorera Imana by'ukuri uzamenye ko abantu bitwa intumwa batakoze umurimo wabo neza ngo bashyireho urufatiro rw'uko bikwiye kugenzerezwa mu nzu y'Imana so nugasanga bimeze nk'aho tusige dukora umurimo w'Imana mu buryarya mu kubeshyana abigisha nabo ntago bigishije uko bikwiye icyo nacyo ni ikindi kibazo so byose rero naranezerewe mbasha kuvuga ngo ngeze muri bene data ngeze muri mu bantu dushobora gukomezanya mu by'uru rugendo tukungurana byinshi kandi tukagezanya kure ku bw'icyubahiro cy'Imana ndumva rero nezerewe kuba hano kuri icano Apotre Mutabazi ndumukozi Imana ndumwana nkaba
umwana wayo yahamagare gwinshingano gwinshingano guhubuntu guha mavuta guha umuhamagaro wo muri 4e dimension cyangwa se ikirere cy'akane cyo gukorera Imana. Iyo tuvuze ikirere cy'akane tuba tuvuze guhuza Bibiliya niyerekwa n'ubwenge n'ubuhanga bwo mu mashuri n'ubunararibonye bwo mu isi ku buryo bushobora kuzamura ubukungu bw'igihugu n'ubuyobozi n'iterambere n'uburyo bw'imibereho myiza yo mu gihugu. Ubwo n'ubuntu bugira abakozi Imana bake mu isi, reka tuvuge mu isi kandi kuvuga ko bitangwa n'Imana cyane byumvishe mu iyerekwa rya nijoro si ubuhanga si n'ibitangaza nakwiye ku mashuri n'ubuntu bw'Imana. Abantu banamenye ku mwana abo wanyuma wamusengera akabo gatanu cyangwa akaza muri 10 ba mbere Imana abayeke kwitekerereza mu bintu byo kwirukana amahembe gusa ahubwo Imana igikora ibintu binini. Njye n'imodoka rigenja nyatsi kanga kwaka kubera ko nari buhite mpamagara umushoferi ejo n'ibyambaye wabonye ko nazanye umukanishi kuko nari buhite mpamagara umukanishi nkasenga nkavuga ngo ndasenze imodoka ejo nzajyana mu igaraje ko mbere y'uko njyana mu igaraje ntiyongere kunzimiraho hato hatagira umupolisi ubona ndi muri feruje apolisi imodoka yamuzimiyeho. Ibyo nabyo ubwabyo bishobora kudahisha Imana icyubahiro kano namara gusenga gutyo ikibazo yari kugira kikirirwa ntayigira nta kiri kugira. Abantu nibumva Imana ku kigero cyo hejuru umugabo bita Bishop T.D. Jackson Prophet T.B. Joshua aherutse kwitaba Imana muri Nigeria yarafite synagogue of all nations Lagos. Uwo mugabo yatumiye abakozi b'Imana bavuye hirya no hino ku isi haza n'abakozi b'Imana bakomeye nk'abo bita aba Prophet Hubert Angel abo ni abaprofet muri Afurika bafite amazina aremereye. Tujye twemera iyo umuntu agize izina muri Afurika yose nzima atari mu gihugu atari muri East Africa wagiye wemera n'abantu batajya bemera amavuta y'abandi ase ni gute upinga amavuta y'umuntu nk'urugero wari wabona ukuntu kugira ngo uzakoreshe amavuta umuntu aguhe bitanu imbaraga bitwara. Iyo ubona umuntu afite imodoka miliyoni 80 agendamo iyo ubona umuntu afite urusengero ruhagaze miliyari 10 kuko ugapinga amavuta muriho wabanje ugakora nka 1/5 cy'ibyo yakoze nibura tukakwemera ugavuga uti nanjye mfite aho mpera buriya mbipinga. Naho se Petero yihanishije abantu 300 ku munsi wa Pentecote nturanabwiriza ngo batatu bihane utariko ngiye buriya Petero sinemera amavuta muriho abo ni abazimu. Noneho uyu Hubert Angel yabivuze abitangamo ubuhamya bw'uburyo abantu bamwe ikintu cyakoretse Imana igikoze bamwe bakise ngo uyu mugabo agikozimo yaraje abahagaze imbere atanya ko bwati mukoreshwe ibitangaza bigaragaza Imana abantu batazajya babona ibintu bikomeye ni umuntu wahinamiranyijwe uri hati afite umurozi ukomeye do ikorwa n'abarozi n'imbaraga z'abapfumu nibyo bigomba kugira imbaraga zitangaje. Wabonye umuntu warimo yikurura hasi avuga ngo nibyo umuntu ngo yatwaye ikofi umuntu aramurogesha yikurase agongera ati mumunshakire ngo ati nibyo umuntu nibyo ariko ubwiye abantu ko umuntu ashobora kwibuga senga uwa nge nabibonye mu rukiri mugabo w'Imana witwa Desire mu rukiri yafashe ikijura cyaje kiba 40,000 mu rusengero umuntu arazavuga ati najyaga nzano bambwa kufita amavuta ariko nimba nzahaza bakanyiba udufaranga ariko nari mfite imbere n'inyuma nari butwishyura inzu ati sinzagaruka nta n'Imana mugira mugabo ifuherera mwica umubabaro abwira Imana ati nimba warampamagaye uyu mujura ndashaka unyobore kunza atuyemo unyerekeze mpaka mu muryango wewe mucaki. Yes Imana yamubwiye ati erekera kata hano manuka zamuka aba muguye hejuru akimara kugura inyama n'ibiki n'ibiki ataranabiteka aramubwira ati umva Imana irambwiye ngo atwaye 40 mu isakoshi y'umuntu mwari mwicaranye urayazana cyane ayuzana undabura mureba aramubwira ati kuko baramutinya bari baza amavuta y'Imana muri aramubwira ati nimba wumva mvangiwe nkaba nkuvangiriwe nari nsanzwe nzawutuye nkaba nari nzi ko wari wicanye n'umugore umeze gutya na gutya na gutya nkaba nzi naho watahaga atari Imana inyoboya mbwira nza muri kiganza natura kaga upfe nabi kandi upfe urimbutse vuba vuba ahangaha cyangwa uzana amafaranga y'abandi ama 36 gutyo atayani nayaguza ibintu nabyo arabiterura ati nizi nyama ntazo urya uraza kwiba mu rusengero nka wavuze twaturu umugisha Imana ikaguha amafaranga uraza kwiba mu rusengero wowe abishyira wawe ndati nawe warangaye ntumbaze 40 mfata 36 n'inyama nimba ujya kuzirya nimba ugira gute rwose neze nakuye ngo urangane. Icyo nicyo cyatumye uwo muntu agarukira Imana aravuga ati sinzava hano mu rukiri nitutagira iyo Mana ituma abantu kuko abantu nibatemezwa n'amagambo azemezwa n'imirimo n'ibitangaza nimba abantu umuntu ava mu rusengero akiyufura akajya kureba umupfumu shanga ishinga iki ngo shanga abakozi Imana ngo baragisengeye ngo kiranga
cyangwa none ari umuntu twahuye gukerega afite umwana wasaze ari mu burayi avuga ati ngiye nagiye mu Uganda njyana umwana dutega indege abapfumu babo biranga ayoroherwaho gatoya ariko byibuza yarohewe ku bakozi b'Imana byo niyigeze noroherwa narababaye numva umujinya upima nkatona ati ubu ndi gupanga kuzajya Tanzania nava Tanzania mbonanye byanze nkajya Nigeria tubundi niyo plan atuba amafaranga ndi kuyarunda ndamubwira nti shaka ituro ry'ibihumbi bitatu by'idolari ndasenga Imana uwo mukobwa ibisazi bimurimo nibyo yoterejwe n'abadayimoni arakira mu izina rya Yesu ariko tukiraho wenda arangije aritanga dusa dufata 5 ku munsi wa 4 umwana arakira abamuzima ajya guteka ibiryo kandi ubundi yijya rigoga mu cyumba junjwa mye yatanze ryatu kwasengye nyina kuri WhatsApp yes video turangije tubwira nyina tuti zigira gutya kiganza turagisengera tuti ubutware bwari mu biganza byacu tubushye mu biganza byawe ariko no kaziyo nindi turaze gusenya umukobwa wawe ntibizagumamo turangije tuti gukora hano mufate mu mutwe senga gutya atura ya magambo umwana itajya muri koma atarapfuye tuti mufate hano yasame muhuhe mu kanwa mubwira ya magambo aragaruka abona aragarutse atakwi aragarutse dukwiye kugira iyo mana byarambabaje ambwiye ngo arashaka kujya Tanzania ngo nibyanga zajya Nigeria mbwiye abonye umukozi b'Imana nta gikoreka wo aranambira ati cyo kozara umukozi w'Imana ati natanze ituro hari ikintu bazi kuregana rero natanze ituro ry'amadorari 300 ntanga ituro ry'amadorari 500 kundi yarabazengurutse yego none se uyateranyije urumva arangaye uteje ne wajyanye mu badayimoni none iyo ngiye isi ni kumabyeza mu 10 ubu ni nkubwira ngo utange ituro ry'umbi 3 umwana ijiguriri kumbwira yuko arakira hari cyo bigutwara nje buriya duinganira neza yangani kandi nimba wumva bitakujyamo yes ugumana amahoro yanjye nange ngumana yanjye amen ari cyo bitwaye yego se ndabungani nimba unashaka ko dusenga isengesho rya gihanuzi twarisenga ukagenda amahoro ariko iyo tugeze ku musozi wa deliverance kubohoka yego reka babwire batumishe amen amen there is no deliverance without sacrifice nta kubohoka kutagira ituro ibi bintu sinzi aho mwabisomye nge ndumwigisha bibiliya yego the masters muri theology sinabyize muri yo masters sinabisomye muri bibiliya sinabyumvanye ijwi ry'Imana umwuka w'Imana bibwana nanjye mubikure ni mu idini urabona abantu nimba dukorera Imana dukorere mu mahame y'ubumana byo mu ijambo ry'Imana ikintu utakwemo ijambo ry'Imana ugikuye yego se umuntu akaza kumakanya kutanyereka ibyanditswe ukavuga kanditswe kamwe mu mwahere ubuntu mutangira ubundi bibiliya z'imirongo ibamo none si ryanditse ngababwiriza ubutumwa tumwe nabwo ryo ntaryo wasoma yego se kurugero kuri deliverance ndeka musobanure tujye mu barewe 14 murewe 14 haranditse ngo ibintu birindwi nibyo nshaka kubabwira kandi huse nta nabitinzemo noneho ikintu cyambere umukozi w'Imana kugira ngo ibyo avuze bihindure ubuzima bwa bisa kumukunda yego gukunda uwo mukozi w'Imana amen ikindi mujyare kumabwiriza ukaactiva mood y'urukundo rwo gukunda abantu bose n'abanzi bawe ukajya kuva mu kire cy'ubujajwa n'amanjwe ukakirana iryo jambo umutima w'urukundo rwa rukundo ngo rutavuga ikibi ku bantu ukunda bose rwihangana byose udashaka ikibi ku bantu mbese icyo kirere akaba cyo winjiramo irya jambo uri kuryumva yes icya kabiri iri jambo umuntu uri kuvuga ukamwubaha ukanubaha amavuta muri we yego ukamwubaha ukanubaha amavuta agize gute amuriho amavuta tubanaga gukorera yes y'umunama magara ambwira ngo nsengera ngo ariko ngo nge sinkunda ngo ba pastor ngo narahe nka besikoro bahita bavuga ituro cyangwa ndavuga niba nari buna gusengera naturo kuvuze ayo magambo atumbye magasuzuguro ndamwana reka nkubwire usa pastor baguye ko ituro ugomba gutanga rimeze nka gutera rero ndakana keza iyo ngezeho ndakubura nakubika ati hari uwambwiye ngo ninange 100,000 dusengane yunganeka nkubwire ikintu gisekeje twiganire uri muntu ki numva numuri Imana yahaye mugisha njye buri utama igihumbi cy'idolari si twanasenga yes buri hiyana nabigutangariza aho gasuzuguru kajyane kwa bene wanyu riri jambo ryari yabana ko nzana gukoresha yimvuze bene wanyu mba mvuze ngo singa ushumbye yes umushumbu ugushumbye mwizera bimwe yego bari ujya kumenyera njye wumveho usigira amahoro nawe ngo haya yawe cyo gutwaye usanze ndiho yego usanze namba ya suit usanze afite benzi yawe yego usanze afite furutanka kibazo usanze afite yego ntiduhuye nkuze ndamubwira ni kubyako gasuzuguru zamuye njye ntabwo nagusengera atari igihumbi
noneho ubone nibyo uzavuga nujya kureba abandi ngo babusenge rwose tu ugende ufite bagage y'ibyo wavuga neza rwose pe nushaka ko nabiri coding uzapringe n'amajwi ko nabivuze yes yamwani kuva uzanya gasuzu Yesu ngo ntiyakoze ibitangaza byinshi mu mudugudu w'ibango ngo kuko batigeze bamwemera yes ariko urasenga mitsike da guturuka ku bantu batenamira amavuta yawe ubwo se uri kwivunirira ko bitari bunakora cyagatatu icyo ni cyakabiri yego kunda umukozi w'Imana uri kubwiriza ijambo umwubahe ubahe n'amavuta muriho yego icyagatatu gituma ijambo umuntu yarekuye rihindura ubuzima bwawe rya jambo urarifata warangiza ukarecyusa bivuze ngo yabwirije ati Imana irahindura no mu rugo igahindura none ugahita tujyana no mu masafuri wawe no mu mashuka y'abana bawe no muri mirelivarwe none urya jambo karifata ukaryago yes ukarizunguza mu mutima wawe uryago haleluya ndabwira vuze munabitsi ijambo rya mu mutima wanje nkangi ugiye kubika ijambo mu mutima uko wari bwirije yari bwirije wowe urarifata ukarye extending yes yavuze ko Imana ihindura amateka ugahita upuenta ku mateka yawe umva yuko iryo jambo ryahia amateka wumva agomba guhinduka iryo jambo ukaryibwiriza reka nkoresha ijambo rivuga ngo ukaryibwiriza yego ugaheraho yahereye arivuga kuyerekwa yarivugiyemo none wowe ukaryibwiriza amen ukarizamura mu yandi mavuta bijyanye n'ibibazo wifitiye icya gatatu iryo jambo bikagusaba kurigenderamo kurishyira mu bikorwa ubu dufite abantu benshi babwirijwe n'abantu benshi abo hanze abazungu bari kiwareni barababwirije ba Joyce Meyer barababwirije bakayanja barababwirije bagitwaza barababwirije ariko ntajya ashyira mu bikorwa amagambo yabumvanye uko bose bangana yes abisigaho yari yabisanze cyane atabasha gutwafashijwe we nguriya mugaba afite ijambo we then nk'urugero kuri ya by'amaturo navuze harabandakari abatukanye ariko nabaze gushaka uyu mugabo turemeranya nawe ngibyo avuga n'ukuri none sasa koko ngo yange muyizi mwakoze iki ubyo kuri tura ubukristo bwacu nimba ari uburyarya the problem ntanubwo izo momo zanyu zikeneye ariko nshatse kugaragaza ngo kuvuga ngo ijambo waryemeye utashye icyo rivuga yes none cyakane iryo jambo ugomba kurisengeramo tuvuge nimba babwirije ijambo rivuga ngo agafuka nyuma senga mana dore nari mfite iminota imbere n'inyuma dore kredi imereye nabi naka n'agafukanjye ka nyuma ukarisengeramo ukarisengera niyo ngo ijambo ukarisengeramo mwakiga ijambo ni muri mu rwa mbere rwa Yohana ibice bitatu mirongo makumyabiri na rimwe ngo abakuru imitima nita duciye urubanza turatinyuka kandi ibyo dusaba byose tubihabwa nayo ko twitondera amategeko yayo tugakora ibishimo imbere yayo kandi itegeko ryayo ni uko twizera umwana wa Yesu Kristo tugakundana nk'uko yadutegetse mwami Yesu ndakunda abagenzi banjye nk'uko wadutegetse ndabakunda urukundo rw'Imana ndabakunda icyo ndasaba ndagihabwa nawe uko cyaba gihenze kose yaba ari za miliyari urakimpa kuko ni nizera Yesu Kristo nkakundana nk'uko wadutegetse iri jambo ndarisengeramo iri jambo rahindura ubuzima bwanjye ukarisengeramo icya gatandatu situatio ya gatanu ya numwe icya mbere ni ukumukunda icya kabiri ni ukumwubaha kubana amavuta muri we icya gatatu ni ukuryibwiriza iryo jambo cyangwa se ukamufasha kuribwiriza ubuzima bwawe icya kane ni ukurigenderaho icya gatanu ni ukugira gute ni ukurisengeramo icya gatandatu ni ukuribibamo aya magambo twayavuze kuva twatangira ntahavuga kubera ko twahavuze ariko ijambo utabibyemo ngo ryamanutse ari iryanjye nimba utakoze mu isakoje mwene da si iryawe yes cyangwa se ryari iryawe rikomanze urakinga uradanangira ryakomeje rero ryagiye kuba iry'undi muntu uri butekereza ati ndumva nibutse Pastor Steven tukamwohereze ibihumbi icumi cyangwa makumyabiri bya momo yes rya jambo yari kwibuka ryita iryawe rihindutse ry'umwibutsa aryamye amen icya karindwi rya jambo ukarihanuriramo amen ukarihanuriramo yes nawe ntakubwira ngo profete wowe ukarihanuriramo haleluya hari ukurisengeramo hari no kurihanuriramo bisa n'ibikorwa kimwe ariko umujyo ntago aba ari umwe amen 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 yavuze agafuka nyuma ifu ntago izabura mu kibo ndahanurira ikibo cyanjye ntikizabura mifu ndahanura ikibo cyanjye ntago bizongera kubura sinzongera guharira ku kiro sinzongera kugira gute nzajya njya njya mariyoti nzajya njya simba abatambyi nibajya kubohora umuntu watewe n'ibibembe yego si deliverance se sukohoka yego ngo nibajya gukorera deliverance umuntu ufite ibibembe yego
ngo bazasoke mu mudugudu yego andi kuvuga ijituro ryo hanze y'umudugudu yego ngo bazasoke mu mudugudu andi kuvuga ijituro ryo hanze y'urusengero yego kuko arakoze imana ashaka kuvuga ngo umuntu nagusengerwa kire kanseri wo musanzwe mu rugo uzafata ituro ry'ishimurizane ku rusengero ubwo nubw'escoro bw'abarevera n'abavugizi b'amadini manini yego ubwo nubw'escoro escoro janti rwose pe iyo umuntu agusengeye musanze muri gobyore muhera ituro muri gobyore ahubwo uzasubire mu rusengero n'utanga ituro ry'ishimwe unamuvuga izina yake ibintu by'imitwe ubwo utinge ndahuye na pastor Steven muri gobyore yego uwo mugabo w'Imana yaransengeye kanseri irakira sesa uvuga uto umugabo w'Imana yarasenze mu gitondo ambira kujya kwipimisha nsanga ibisubizo ni salama amen namutana nusha kuna bivuga uti ntaga ribanga abarukore mureke kuba mu bintu by'ubutindi n'ubutiriganya yego uvuga uti kandi uwo mugabo w'Imana namuhaye ituro ry'ibihumbi bibiri cyangwa bitatu by'idolari cyangwa se miliyoni ebyiri cyangwa imwe cyangwa namuhaye ibihumbi magana abiri niyo nari mfite imbere n'inyuma cyangwa namuhaye ibihumbi bitanu ariko ni ukuri niyo nari bari baburaye ariko uwo mugabo w'Imana arimo impano z'Imana yego nurangiza ubabwira uti kandi narinzanye n'ishimwe hano mu rusengero ngo ndashima Imana Imana nsigije kanseri ibyavuye mu giti Mana yari imanukiye mu ijuru gukiza kanseri. Biraho se. Kuki utavuga uwagukije? Mu by'ukuri ibyo bintu ni biri fair. None se nk'urugero iyo uvuga izina rye ko ari umuntu wari guhita amenya uwo muntu agahita nawe ashaka nimero ze ko afite ikibazo nk'icyawe bigutwaye iki? Ugize ko waramuhaye ituro rya bitanu ritamutunga wasanga uwo muntu ubyumvishe wari kujyana rya miliyoni ririshira abana be mu ishuri. Mu by'ukuri nimba udafite dayimoni y'ishyari nishyi gituma utavuga umukozi w'Imana ahubwo iyo bagiye kuvuga umukozi w'Imana ajya kubavuga ngo yaramanuye n'ibyasohora bajya kubavuga ariko bagiye kubavuga ibibi reka noneho tuba abanyakuri yego abo twanuriye ntibisohore wenda nibo babyitwayemo nabi niba tuvuge nabi nabo twanuriye bigasohora nabo batuvuge neza ibibiri birwane turebe ikirushije tuze kureba noneho igihesha Imana icyubahiro abakozi b'Imana ndi kubwira bati Joshua ubona video nyinshi kuri YouTube zibavuga nabi hatazanye n'umuntu ngo uvuga ngo wakomera ku isi udafite video zikuvuga nabi nibibaho njyari none nabonye afite indege ku giti cye bakoze video inenga uburyo yaguze indege nk'umukozi w'Imana irebwa na miliyoni 32 use mutabaza ari umuntu wari wansebya akarebwa na miliyoni 32 nta nurenze 200 nta nurenze 150 mu by'ukuri nta icyo si cyo kibazo hano bwari cyo kundi kuba utarwanywa se nacyo kigaragaza ko uhamagawe ahubwo ni ikimenyetso gituma nkukemanga kutahamagawe yego uri umunyedini gusa wewe wasomye bibiliya uravuga uti na kuva nayisomye na nayigisha umuntu wese uhamagawe arangwa no kurwanywa imana ishimwe kuri Yesu uriya mudamu ana yari hano yaravuga ngo uyu nguyu azaba ikimenyetso kirwaho impaka azatuma benshi bagwa abandi babyuke iyo wahamagawe utuma bamwe bagwa abandi bakabyuka Petero yatumaga abanyamahanga bagwa abayuda bakabyuka yo Pawulo agatuma abanyamahanga babyuka ariko abayuda akabagusha amen buri wese agira abyutsa nabagusha amen uwo rero tibi Joshua yarababwiye ati reka mbereke nk'urugero byari nijoro aravuga ati murabona amatara ari gutuma igicucu cyanjye kijya ku rukuta bati ati murakireba bati turakireba yigira imbere kiragenze bati kiragenze asubira inyuma kiragisubira inyuma gisubira inyuma ati ngiye guhagarara ahantu hamwe igicucu gisunike metero 5 mu mbaraga z'amavuta Imana yampaye ibi ni byo mugomba gukoreramo mu bihugu Imana yabahamagariyemo kandi abakozi Imana bose bari bamushyiriye tu bari gusenga Imana ngo Mana uduhe guhura na TB Joshua turambike ibiganza tuzamuke amavuga hari n'abantu batabyemera buri hari umuntu waza akaguhereza tu ukamurambika ikiganza agatangira kwerekwa amayerekwa atajyaga agira cyane rwose none se Paulo ntiyabwiye Timoteyo reka tujye tujya mu Bibiliya yes. yaramubwiye ngo wibuke Imana waheshejwe no kurambikwa ibiganza by'abakuru ntago waziheshwe ko wagiye mu butayu oya nubura n'umukozi w'Imana ukurusha amavuta n'umukuru w'amavuta uzabuhombye nibyo njye hari uwitwa Poza tumwine nahuye nawe nari nkemenye ntindahaye kandi ijambo mfite uyu munsi nari ndifite ayo maturo y'ibihumbi bitatu mbabwira nayo ibihumbi 20 n'ibihumbi bitandatu bitanu by'amayero ntabwo nari nakayakiriye umva namubibye inkweto y'intari yari naguze ku mugoroba nako umuntu yari yanguriye ku mugoroba yego nyikuramo sigara n'amasogisi aranzamura mu mavuta uyu munsi hari urwego ngezeho nari naho nerekera yes so mu by'ukuri abo bantu bari baturutse imihanda yose bazanye ituro kwa TB Joshua uwo mugabo yubete reba umuntu profeti yubete nje nawe ubwo arakomeye
ubita ambassador prophet we yitwa ambassador prophet you bet angel ndamukurikira cyane afata ituro ajya kureba prophet TB Joshua wa muntu utariga gusenga gatangira gukiritika kubanguriya ngo TB Joshua ngagi kuzima mwahuriyeyo hari nabirwa tubeshya ngo bahuriye n'abakozi b'Imana icyo ni ikinyoma muwe muretse wayamaretse wo nturiga kwambara ipantaro ugeze muri Kigali uyu munsi Imana niba iyerekwa ryo gusebya abakozi b'Imana ubatse umurimo wagutse muri Kigali twuba nahuriyeho na kanaka murayo na poso kanaka murayo na bishop kanaka njewe ntago njewe nkorera Imana byanyabyo ya urakishakisha abandi ngo yabatumye ku gihugu ko agiye kuba intambara Imana nanewe gutuma abakozi b'Imana bari ku rwego nyine rw'igihugu sesa ituma umuntu ngo njewe ngo naje mbaririza no muri Kigali si ngo nyabugogono ngo nageze muri bitaje birebire ariko Imana yantumye ku gihugu tuza Imana yatumaga kuri Dawidi yatumaga Gadi yego cyagatuma Natani wigeze ubona yohere utekereza ko muri kiriya gihugu muri Israel tabagaho abandi bahanuzi batoye bahanuzi bana bahanuzi bari bahari batumwa ku mwami bana batumwa abahanuzi abana b'abahanuzi ntibatumwa ku mwami hatumwayo Eliya akajyana n'umufasha we Elisa ntureriya igutumye ku mukuru w'igihugu toka hapo abanye mitwe reka ntagire koze urayibeshyera yes so rero nandi kugaragaza uburyo none se ubuko mvuze TB Joshua hari n'abavuga ngo ngapose mutabazi ko akunda gwaje twaze yamuhaye iki none se ubuko mvuze TB Joshua yampaye iki ko yanitaye yego ko ngira rimwe na rimwe se hari giye mvuga ariko bishop William Duncan yampaye iki ko hari giye se mvuga ariko bishop uyu nguyu Benson the Hosa yampaye iki aba akoze imana bige kuvugana neza njewe namenye igitangaza wakoze nkabanyizi nakibonye ndakivuga najya kuri televiziyo Rwanda nkakivuga najya mu batipo nkakivuga najya mu bakomeye nkakivuga kubera iki se nakivuga nje ndakivuga yes kavuga n'uwo yagikoresheje yes yewe we hari umukozi imana twabanye nyabisindo yajya gasengera sida zigakira Uzimane inyeretse nk'umuntu uyisengera afite igipapuro cy'ukayirwaye akazaje kwipimisha akaza ko yakize yes ibi bipapuro bibiri babibonye yego kishira karuru ku munwa ni yarara imana yacyakora imana ishize amavuta ari gukiza sida haleluya abantu batari ko bigenze bite ko abakozi imana ikigere birwa barwanyana eh reka nkubwire pastor Sylvain mbabarira umbwire apostle gitwaza ntago ujya wumva ubuhamya bwe ko yazamutse nawe haraho yaturutse ya turabizi aho ngaho ipfo none hari umuntu ngo bajye batizanye ipano ni uje utanga ubwo buhamya atarabwe ivuge simba mbivuze yes ubu imana nimugeje kure cyane rwose afite urusengero uhagaze miliyari 8 hariya muri amerika cyane rwose none se ubu tubwizanyije ukuri hari umuntu uzi ajya kuzamuka agiye kuri youtube akamuvuga nabi oya mugiye tubwizanye ukuri hari uwuzi ntawe yarwanyije none se rugaje ajya kuzamuka ari umuntu uziyavuze nabi reka nawe yarwanyije we yabigerageza umbwiye nimba hari umuntu none se gitwa nani masasu hari umuntu yazamutse avuze nabi reka reka none se abahungu birwa bavuga poso mutabazi nabi bumva ariyo tufi yo kuzamuka ni nayo mpamvu ahubwo buriya barangije gukata umurongo kutazamuka n'umuntu warimwe kuko njyewe nk'urugero wenda nk'urugero mbanze ngushimire imbere y'abantu by the way ubuko navuze ko z'Imana mva gumtangira mvuga neza hari uwo wigeze wumva mvuga izina rye nkamuvuga nabi no nko ku cyumweru urabona nkanje Pastor Steven sinzwi sindamenyekana yego ariko ijuru riranze urusengero nkoreraho ntiruramenyekana nta nubwo wahageze ngo wenda ngo amakamera ngo arateye ngo kubera ko umutabazi aje kubwiriza ahantu ariko umwuka we arakuyobora uyu mwuka arambwiye mu gitondo ati hamagara Pastor Steven noneho ikindi ngiye ikintu cyanejeje abakristo wabwirije si bake si na benshi ariko wabwirije nk'umuntu ukubwira benshi nababwiye nk'umuntu ubwira amahanga ubwira igihugu cyose uyu munsi babambwiye ati uzamudutumirire yego kuko uyu yatubwiye twasanze uwagendera mwa yariya mahame hari cyahinduka haleluya ndavuga ngo nibura niyo haroko kumwe umwe gusa ijuru rya kwishimwa haleluya kuko bibiliya nasomye bibiliya mbwira ngo ijuru rirapfusha tuga doko buriya abakristo bose bashaka kuba bafite amadeni yabyemera ariko na pastor yafite cyase bari mu bukode na pastor burimo yego buriya babaye abanyabwenge bakajya mu ijambo baba ngo reka twese twiteranye dukure pastor mu bukode tumurinde deni tumuhe imodoka itagira ikibazo cya karibiri nshya twe dukume muri za zindi nshyashya zishaje tugume mu madeni noneho tumubwiye pastor tuza amavuta kuri we
ubu wabaye ukomeye hejuru ubuzima bwacu. Yes. Duhesha umugisha. Tuvane mu gikombe turimo nurangiza nurango ni kare ya gafuka nyuma. Donc wowe turakaguhaye karye twe tugumanye inzara. Ariko nawe hito ukira hiteka inzara muri uru rugo niteka ryose. Mu bundi buryo cyangwa se ndi gushyigikira mbaro uvuze ngo kuvana aha icyo nashaka kuvuga namaze kuhava biroroshye icyo nashaka kuvuga nkatwe aba pastor akenshi yo pastor yaburaye ati ndasengera ibyo kurya ati ndasengera minerivari y'abana ati ndasengera ubukode mwami Yesu urumva nkanje niba ngiye kanyarira nge nkunda kujyayo ndaza gufata umwanya wo gusenga uwiteka we dore mfite message ya nyiri inzu ndakwinginze nyishyurira mana dore abana banjye ariko noneho iyo abushumbye barakuvanye mu kurugo kuko cyase bayishyuye cyangwa se na minivari bazishyuye cyangwa se baragushyize mu nzu yawe sinatinda kuri bya bindi natinda gusengera Baba Kristo ngimana ibazamura. Bavuze mu mazina. Buriya abakozi b'Imana tujye tubwiza n'abantu kuri hari ituro rinyeganyiza umutima w'umukozi w'Imana. Yajya no gusenga izina rya wa kare. Rigahita riza. None se reka nkubwire iyi telefone yanjye iyi ngi telefone. Nayiguriwe n'umuntu uri muri America. Iyi telefone ubona. Numu Imana igwe umugisha. Numu mama w'umurundi, mama w'umurundi. No bwa mbere muvuza kuko nawe yarambwiye ngo ntabikunda ariko kandi sitsimvuze n'izina rye uyu mudamu iyo ndi gusenga iteka ryose uramwibuka ndavuga ngo mana kubwiye telefone yankuriye ujyo muho mugisha uvuga ngo abantu bakiri umugisha kuri telefone nawe abonaho umugisha nawe ubonaho umugisha no kuvuga ngo rero sinshobora kumwibagirwa kuko umunsi ari kintu imana yanyigishije iyo urusengero rukodeshwa yego mukaza mukaje mwirwa mumukora minsi 40 musirimba mwikaraga bavuye ku gisenyi mucunda byanditse muri bibiliya ni sawa kubita mu gicundo uko mwakigira kose aba mama batatu bikunda korwa n'aba mama Kigali bishyura igisare muzicunda nibo bazabona umugisha mbere yanyu kuko aho muri iyo umushumba yambaye suit akavugiriza amavuta mbere yuko mwe mwakirira ijambo mubona umugisha ubanza guca kwatanze suit Imana yari isobanuye neza yavuga ngo sinshobora guha umugisha abantu umukozi w'Imana asengeye abishyuye inzu nasubira mushone mu kazi kwavuze wigeze wumva bakubwira ko yateraniragaho yabwirizaga yabahacaga agiye kubwiriza aho yabwirije ntibamugaburire ugatira tujya ucana ngo utekere inyama nyikaranga agacaho akajyaho ngaho ntibamuha amafaranga y'inzu uwo mu mama ati njyewe y'inzu ni njye ugomba kuyabaza ndashyira akazu hejuru yiyanjye bivuze ngo iri yerekwa isobanura ndakuruhura ubukode ni nko gufata ufite inzu itageretse yego mufite inzu zitageretse nk'abakristo kubakira umushumba wanyu cyangwa se umuhanuzi mwemeraho amavuta inzu igeretse kubera ko yarasanzwe ufite inzu iciriritse ngo ariko agiye kubaka inzu y'umukozi w'Imana ngo agerekaho hejuru iki ni kimana n'ibisobanuri nuwango ibyo bintu wavuze wari uri mu mwuka kandi Imana y'imisoro n'ibintu bikomeye nuwango umukozi w'Imana muramanza mukamuzamura akava mu gikombe mwarangiza ko muze amavuta mugaca bugufi none akabazamuza imbaraga zo gusenga noneho rero ibi narindi kuvuga ni kuvuga ngo abantu aya mahame niba yige ko abakozi b'Imana abantu b'i Kigali barasenga kandi bafite abakozi b'Imana bafatika ariko aya mahame niyo babura nubwo uyiga ukumva arashaririye ukumva arakurya mu matwi akagukurugutura ariko rekera gukurikira inyigisho z'abo bantu bakubwira ibihuye n'irari ryawe Pawulo yabibwiye Timoteyo ati abantu bari kuvuga inyigisho zihure n'irari ry'abantu ikindi abantu basengera kuri deliverance namara kubona ko yagukiza icyago cyawe gutuma ituro ngo mbonye Imana imbwiye ko iki cyago cyawe ugiye kugikira wikihuta usenga mutumishi wikihutisha amasengesho uretse gato mwigisha iby'ituro kuko aho niwe muraho mugendeye mu byanditswe kandi arahaga umugisha aragenda abohotse ni ukuri iki Imana yakweretse ko aribo nk'ubu abakozi b'Imana benshi bari kudukurikira mwibuke neza yego muzasanga hari umuntu mwigeze mwerekwa yuko mwamukize icyago cye mwabyeretswe ariko mwasenga n'ikikire mutekereza byaravuye mwibagiwe kumutuma ituro kandi mwari muzi ko muri kumugirira neza ariko nta neza mwamugiriraga njye mbwira umuntu wambwira nimba uri n'umushomeri genda ukora ikiyede bahemba 2500 ikiyede ubabwira uti ngi cy'atanu urayarya ukorane kuraje wakora umubyizi umwe wakora ibiri uzayaza ni bitatu umva ko mutabazi ngo yanga amaturo y'ibihumbi za miliyoni ngo eshatu da icyo ibyo bitatu byawe mbyanze n'imana yampina irikama amavugo kubera iki
na makutabiri y'umupfakazi ntago Yesu yasubiza inyuma ahubwo abwira abafarisayo ngo mwe mwatanze note za bitanu mwatanze menshi mwatanze amadinari yo menshi ariko mwatanze basagutse haleluya abantu benshi kigare turetse kubeshyana muntu mudaturi basagutse turetse kubeshyana abakozi b'Imana n'imubaye basagutse usiko umukozi w'Imana yagwaye kibiri niyawe n'umuntu wishwe n'inzara mu hakibiri bivuze ngo ayo haba bazamasikini nayo baha abakozi b'Imana mu byukuri abantu nibasubire mu kuntu bashyigikira amavuta y'abakozi b'Imana basubire mu kuntu babiba mu bakozi b'Imana babisubiremo nabo ubwabo bigenzure biyininire bisuzume barebe nimba babikora uko bikwiye none se nimba mubikora uko bikwiye abakozi b'Imana ishati zicika ko badakora umurimo none se nimba mubikora uko bikwiye abakozi b'Imana abana babo biga mu mashuri nk'aya banyu bigamo bibaho se mu byukuri nge ndavuze ngo umukozi w'Imana utaragira amavuta akora wenda sinzi uko azabigenza Imana izamurengere abone umuntu umucumbikira mu icumbi ryiwe ariko se na wa wundi wasenze ukabona birasohoye wa wundi ujye uguhiyerekwa byari byakuyobeye wahabuse ukumva usubemo ibyiringiro n'icyo wamumariye n'iki wamuburanye ase murashinja abakozi b'Imana b'ikigali ko badafite amavuta yego se kuko byo ko badafite amafaranga birigaragaza kuba badafite ubuzima bugaragara birigaragaza ese nuko mutasomye ijambo riri mu rwambere rw'abikore n'igice cy'acyenda umurongo waho kuwa 9 kugeza kuwa 17 ngo na uhambira umunwa nk'ihonyora amasaka ngo kandi ngo abakoraga imirimo mu rusengero basangiraga ibyo mu rusengero ayo ni amaturo n'ibya 10 yego nibyo n'abavugizi baravuga ati muyazane ariko ngo nabakoraga imirimo yo kugicaniro bagasangira ibyo kugicaniro wagese ngo abavugizi bashaka kwemera yuko uwo muri gobyore wagomba guhabwa ituro mu byukuri kuki tutavuga bibiri yukiri kuki tudashaka guhagarara mu kuri kwari cyo mutabaza inge nzarwandishaka ibibiliya ikurikizwa uko yanditswe ukiri noneho kandi impande zose ibyo mu rusengero bitangwe ibyo kugicaniro bitangwe nibyo bya deliverance nibyo byakoze b'Imana Imana yahamagaye ku misozi itandukanye none harongera hasi aravuga ngo ikindi kandi n'umwami wacu Yesu Kristo yasize bitegetse umva Steve hari ibyo yavuze avuga ngo ndabinginga na Paul avuga ngo ndabinginga ku imbabazi z'Imana ibi ngibi byo Yesu agezeho yatanze itegeko yego aravuga ngo ababwiriza ubutumwa abahanura aberekwa abasenga indwara zigakira abasenga abantu bakaboka batungwe nabyo umuntu uzajya mu bakorera agasanga atoroko byanditswe azavuga ko tutavugaga bibiliya mu byukuri gutungwa nabyo bivuze iki wambara iyo nkweto nziza kubera byo ubugire tablet kubera byo ugira agashati keza kubera byo ugira imodoka nziza kubera byo nimba nabo nawe ushumbye ari byo bafite kubera ko burya iyo mvuze ngo ngiye gutuma ubaho biravuze ngo sinda kubwira ngo gira wirirwa igikomurarira ikindi keretse nimba nanjye ariko mbayeho magama makeya umushumba wanyu agomba kubaho uko mubayeho ndabwira abande 50 ba mbere yego uko babayeho ni kereya zaragomba kubaho mu byukuri nge numva ntari bunavuga ibindi bintu byinshi niyo wasoza nge numva icyo Imana yari yashyize ku mutima wanjye mu buryo bw'aya magambo ko Imana kinganije ibintu byinshi ikinganiriza nk'umuntu wakennye nkorera Imana ikinganiriza nk'umuntu wakennye kandi narazamuye amatoro mu buryo bwo kwigisha aho nigishe baturaga 37 batura 220 bava ku matoro y'ibihumbi 100 bajya kuri 200,000 bimara amezi 3 bidahagaze ariko hari ikintu Imana yanyigishije amezi 3 yarashize Imana namwe ngo kubera yuko wabakuye ku matoro y'ibihumbi 100 ukabageza kuri 200,000 mu mezi 6 ubaze bakaba nta n'uwaguhamagaye ngo agushimire bakaba baragwaye mvero primo 25 bakuva ko birangiriye aho bari ku mezi 3 batuye 600,000 bakaba baratuye 75,000 bakaba batarigezaho guhamagara ngo bafunge envelope yaba 500 yaba 800 yaba 300 ngo bayikoreze banavuga ati mukozi w'Imana Imana yari gukoresha kandi byarakoze uzi ikintu biri yivuga ngo bari bakwiye abakozi ngo gukorera hamwe bakagabanira hamwe nk'iryo jambo rivuze ngo abakora imirimo yo mu rusenge bagomba kugabana nuvuga ngo iyo umusaruro wabonetse abagize uruhare bose bakwiye kugabana kuri uwo musaruro ubwo twakomye urusyo tugeze no coming us yego noneho irambwira ngo ngiye gufata ya maturo nyakure ku 420 ya buri cyumweru nyagarure kuri 40 ndetse nge munsi yaho bateranye ku cyumweru batura 220 ku gikurikiye batura 25 bihita bibaniraho ngaho kongera kumamagara ngo umukozi w'Imana ngo byari byarakoze ngo uzagara kongera kubitemo mu byukuri impande zose nitube muri bibiliya dukorere mu byanditswe mu magambo make yo kabona ibyo bakoze birutwa nibyo cyagiye wankoreye ku cyumweru kandi uzabana gusanganya magambo makeya
impande zose nidukorere mu byandiko. Oya, nini kibazo Apotre Mutabazi? Iki nacyo ndakigarukaho. Ni gute umuhanuzi akorera mu itorero? Akabwiriza, akayobora, agahanura. We mushumba agataka burara. Reka nkubwire ikindi Imana yamubwiye. Ni kibazo. Yarambwiye ngo hari ibintu umukozi w'Imana yahanura bigakoreka ku buzima bwawe. Utaramuhituro n'umunsi warimwe. Ngo ariko hari ibigera nkahagarika nkavuga ngo uyu muntu w'Imana ibyo yamaze kuguhanurira ni ibintu 10 bibiri byamaze gusohora ntatururamuha ibindi yahanuye ndabifunze nduwiteka Imana yabimenyibwiriye kandi nukora abanyakigere byabasohoyeho noneho ugasanga uyu muntu aravuga ngo ariko se nkuko ajya kumpanurira bigasohora ngo muri no minsi kusigaye kumpanurira nkabitegereza nyine Imana yabonye warigize indyarya nayo iravuga ati kuri ingingo rero nange nabi ndyamirizi bigafungiramo mu byukuri niyo mpamvu nkunda umurimo wanjye wo kwigisha yego niyo mpamvu niyo abantu banyatatse burya tuzabigana ikindi kiganiro ntajya ncika intege yego nuko manzi ko ndi kuvuga ukuri kandi nzikaba gukoreyemo kwahinda ubuzima bwabo avuga ni ikindi nzi bashobora kuzumva ukuri nyuma y'imyaka 10 cyangwa 20 amen ariko bake bazagenda babyumva gake gake hari umugabo w'Imana niwe sorejeho basenge hari ya sonatibe urusengero umwaposo warwo afata ramberira muzengereza bakajya birwa mwitumwe skoro Imana namuhishurira ngo igisha abantu gukigikira umurimo w'Imana nutabikora uzanasebera muri Kigali buri Imana iyo wanze kwigisha abantu gutanga irakure kugaseba nuko nakureka Steve kandi gukunda yaranaguhamaga irakure kugaseba neza neza umutumishi twabangiye kirekire nigeza ambira itu kubera twari n'abafriend wandi wakizaga sida hariya yananiye kwayishyura asebera muri Kigali agiye Uganda uziko nanye namuhamagaye ndi inshuti ye ndaposo akambwira ati ohereza ituro ndekure ubuhanuzi ndavuga ngo umaze gusobanukirwa ahise mbyohereza nge ntabwo nabirwabigaye none nawe ni kare kose sejya bisindu wari uri mu yego sine kwirwaga imbere yatinyaga kumbwira ituro ati n'uyu nguyu yaburaye yaburaye birakureba yego Yaburaye se yaje aho ngadateze yaburaye se we yakubwiye ko ataje kuri moto yaburaye se yakubwiye ko Mr. Natatekeje bitanu ibyo bitanu rero nibyo ugomba gukura mituro ibyo kuburara kukaberekera Imana nigizana mu izana agira gute zamukura kuri kuburara noneho uyu mukozi w'Imana atangira kubibigisha arabibigisha bamwe bava mu rusengero baragenda arakomeza arabibigisha arakomeza arahagarara bamumwitumweza bavuga ati kutatwishyura arakomeza arigisha yageze ku rwego yageraga sonatibe mwahura ku cyumweru waratashye udatuye akaguhamagara wakambuka kambuka akagusangayo wakiruka wamucika akagutegeka ku rusenge akazagarara hanze akagutegereza agatabwira ati vaye muri office ku cyumweru kucyo utatuye arabigisha gutanga bamwe baramuzira abandi baramuvuga abandi baragenda hari arimo umugabo umwe rero yari umukozi wo mu rugo akajya yambuka akamukuriya ati wowe ngwina ati nuda ati wowe ntazageraho noneho uzi ikintu cyakurikiyeho wa mukozi wo mu rugo yaje noneho kuvuga ati birangora ati gusa mba numva ari ukuri atari ko arabimwigisha arabimutoza ubundi umushumba urabyigisha gutanga ari nzuka bibatoza yes ikintu kabera urugero abashumba b'ikigali muturi inote ya 500 y'igihumbi namwe ubwanyu mubanze mukizwe umushumba kwiye gutura inote ya 5 nawe uri kubyumva Pastor Steve gutura ya 5 turi ibihumbi 10 ebyiri uturi ya 30 uturi ya 50 ujye muri ayo mavu amena noneho nabandi uwo mwuka kurimo uzabandura yego noneho ndangije umukozi w'Imana nawe ugatangira gutura amafaranga menshi atangira no kubyigisha abantu no kubibatoza no kubibatongera ari gutoza arukwigisha arugutoza arugutongera yego eh aricyo kirya kintu babonye bavuga ngo parcelle nyamata bwana ndi mu mwuka bita gutongera yego eh hari jambo paro bavuga ndagutongera akabwira ati mutondo ndagutongera bigeza gutongera hari mu munya kabisa hari mu munya ndagutongera hari mu munya noneho akaba tayo ni mwami tongero itari mitagatifu itari yacu ni mitagatifu jambo nuko wenda bari yakoreshwe cyane n'abajya kuraguza n'abajya bute niyo mitongera ariko abamo mitongero y'abakozi b'Imana amen noneho wa mukozi wo mu rugo yavuye mu rugo atangira gucuruza utuntu turi aho ngaho wakemera ko icyo gihe ndi kukubwira byari muri za 2004 gutyo uyu munsi uwo mugabo asigaye azana kontineri 30 zikaza ku izina rye akazizana ari amajerwa uzi ukuntu waposo we noneho amukoresha bagiye gukora umurimo w'Imana aramuhagurutse ngo wowe urabizi nkuvana mu bukozi bwo mu rugo urabizi amavutanye niyo yakugejeje aho ugeze atanya kumutongera sasa
ati kwitanga kwawe ntuje munsi ya miliyoni 10. Apostle we yaratubwiye ngo sindamubwira ngo ntaje munsi ya miliyoni 10 ngatanga 10 zuzuye. Yamwe ntuje munsi ya miliyoni 10 ati ahita atanga 13. Ntuje munsi ya miliyoni 10 15 ati ntuje munsi ya miliyoni 10 ati umutima uri kunyemeza 20. Uwo mukozi w'Imana Imana imuzamura umunsi ku wundi. Uwo nguwo niwe apostle wakoze akazi ke neza. Kandi urumva kugakora neza nubwo uriya byabanje kumurya no kumukwepa na sonatibe ariko uyu munsi umuvugiye apostle nabi. Uvuze ngo apostle wawe ukubwira ngo nuje munsi y'icumi aragurisha impano yagushwanyuza. Umva umuvugiye apostle nabi. Kubera ese ubundi hari ikintu nshaka gusoza mbajije. Dufite hano umuntu waba arabibye ku mukozi w'Imana wahamagaye ufite amafuta y'Imana by'ukuri. Ntabona umugisha. Uwo muntu azaza dukore deba avuga ati ngiye narabikoze nta mugisha nabo. Oya yandike muri comment abivuze. Ati nge natanze cyacumi umwaka wose umukozi w'Imana uncumbye yari umuhanuzi ariko nta buzima bwahindutse. Njyewe nabibye ku mukozi w'Imana miliyoni ebyiri nabibye 500 hagira uzaduha amakuru. Hari ikintu kinyereka ko umuntu atakerekwa. Iyo mfite ikibazo cy'ibihumbi nari mfite umunsi umwe ikibazo cya miliyoni zirindwi. Zingoye z'ideni. Mfite umwana 550 mu mufuka. Yes. Umwuka aranyemeza ngo ni nyabibi. Umve ko nayakuyemo kuyashyira mu kiyo bikananira. Yes. Mbonye biri mu ncumuze mbwira umukozi w'Imana twari twagendanye ni ngaho yafata yashyire mu kibo. Kandi kibo cyari kindi imbere ku buryo nanayanagamo we yari yicaye muri metero 5. Abantu ntibamenye impamvu mbikoze bagira wenda ni protocol y'abaposo wo kwiremereza wapi numvaga nyishyiremo nayacumuriraho. Yes. Cyane ayashyiremo nkajya gukuramo 50 ngo yasubize mu ikode. Yari bandolete ifunze ya 500. Mbikoze abati ya apostle Mutabazi Imana aramuzamuye we atasiga biwa 500 yewe we kumbi deni rya miliyoni zirindwi zingeze mu gutwi ziri gukomanga ribu iki iri jambo sinzima ubyumvishe kuko ideni yatangiye gukomanga ribu umuntu yarampamagara arambwira ngo umwuka w'Imana yambwiye ngo amadeni ufite yose uyakorere total umbwire konte ya nyashyireho wishyure abantu bose ufitiye ikibazo ayo madeni nari yakuye kera nyikora business ntajya mu mirimo y'Imana umve ko ari amadeni amaze imyaka umuntu avuga ati sinyihanganye rwose pe ayishyura yose uko yakabaye iyo ntakura ya 500 yanjye mu mufuka ngo ndekure ariko icyanyemeje ko umubishop nabibyemo yereko wa yarekura yisambwira ati uwiteka avuganye nanjye ngo ibyumweru bibiri bitararangira Imana iragukorera igitangaza gitunguranye. Amen. Reka nkubwire iki ngiki. Umunsi uzaba ufite agafuka nyuma ntuzakarye. Yes. Uzakabibe kureriya. Eliya nukamubibaho niyature ngo iki kibo nikizongera kuburamo ntahanure. Ngo iki kibo nikizongera kuburamo ifu uzamenye ko atakerekwa nta kinasenga. Undi mama yatanze 500 afite deni rya miliyoni zirindwi nawe. Ayatangarira. Asibu. Munatanga 500 arira abakire uko babaye icyo gena n'ingifite inzara yo mu magufwa umuhanuzi ahita avuga ngo nubwo utanze 500 ufite ideni rya miliyoni zirindwi kandi kuri konti yawe hari hariho ayo 500 n'ibindi bihumbi bice birengaho ariko Imana irambwiye ngo iryo deni rya miliyoni zirindwi raryishyuye yari yakubwiye kuzacuriza mu Bushinwa no hanze none nawe wakoreraga ku iseta wabonaga ugiye kuyivaho Imana igufunguye ibirere bya China no mu mahanga China Dubai n'ahandi uwo mu mama nta nubwo byarenza amezi atatu cyangwa umwaka rero ibintu bifunguwe reka nkubwire ibintu bifunguwe ni ituro ibirenze umwaka reka nkubwire ibintu bifunguwe ni ituro Elisa yavuze ngo iki ngo undi mwaka utahigiye nk'iki njyewe ntanze agafukanye ukanega imyaka 10 nzaba nyiri hose yes Unanze agafuka ntanze makuta abiri nari burarire urantega icyumweru ndaba nsembye iki hanura inkweto cyaje nzibiba sene kubwiye nzibibije uwo mukozi w'Imana atangiye kunsengera uwari uri gusemura ijwi rihita rimubwira n'abatajya bumva ijwi bahita baryumva yes arambwira ati ijwi rirambwiye ngo nguha amadolari ijana ugende ugura izindi nkweto nabibye inkweto banguriye ibihumbi 40 ntararengaho gaho none se Imana irandeka ndengaho Ibizi kariyo congo nyine mfite. Imana irakora. Sibona ko nambaye amasogi sisi. Imana irakora. Kandi niyo ndeka ntabwo nabivuga ngo ngo mana kutamvuye aho utabimaye. Ubwo nari kuhava mbizi ko ejo biri buze. Ariko kuhava mbizi ko ejo bundi biri buze. Ntabwo nari kugumana ayo masogi sisi. Ariko abantu ikibananiye ni ugukuramo iyo congo icyo ayibibi. Ikimunaniye ni ako gafuka nyuma. Mu by'ukuri hari umuntu wabikoze
ntibyamukorera byamukorera ngo atubwire ngo bari uza tuvuguruza avuga ati noneho umuntu gusa kajya hariya ngo si bini imana ntikora tukweretse ibyanditswe byera tuguhaye ubuhamya bw'abantu twabanye nabo twagendanye nabo nibyo bakoze natwe ibyo twakoze byaradukoreye none subwo ngubwo nituguhisha ayo makuru nibwo tuba tukugiriye neza oya oya imana iguha umugisha kugeza izimo so urumva aramuhaye 500 Yes. Arangije arigendeye. Nyuma y'icyumweru aramuhamagaye ati ndashaka kugurira amapine y'imodoka kugendamo. Amugurira amuhereza miliyoni enye z'amapine. Iyuzu utwaye moto yari kugurira amapine yangahe? Ugerageza umbwire yari kugwaya amapine. Hano kuko moto si yawe. Niyo wari kwerekwa ibikubye gatatu ibyuriya. Yeretswe. So abanyakigali ndi kubibanenga bumve ko atari ukuri. Icyo washaka cyari gitangaza wagikorerwa nuwaje kuri moto wagikorerwa nuwaje n'imodoka nimba wowe ubungitangaza so uwo munyoni aramubwiye nti nutanga ituro rimwe munsi y'$300 by'amadolari nunakura igihumbi ntago ndi burifate ndakurahira uwiteka icyo koze nuritanga turasenga kandi arabuhoka icyo koze niwumva bikubangamiye ndakurangira abandi bakoze b'Imana batari sobanukirwa rwose pe ndanagwa nimero zabo ariko njyewe umbabarira umbashe Buriya cyagiye navugaga ngo iturongo ry'umbijana ngo nuka rinsuzugurane nuwo nerekezagaho. Yego. Nuwo nerekezagaho. Abantu ntago bamenye impamvu. Bo bagize ngo nibindi niwo nerekezagaho. Cyagiye navugaga ngo umuntu agasengera umuntu agakira kanseri ngo akamwituro rya biri kandi afite abana bataratu. Umumama wari wamahaye ubwo bamyara mpamagaza imbere nanabwirizaga mureba niho n'umujinya wari waturutse. Yes. Umuntu ngo afite abana ngo bataratu ngo atuye ikinya mu nzu ya 30 ngo bari kwimusoramo ngo kandi aherutse gusengera umuntu ngo kanseri ngo n'undi muntu ngo wa $50 million yasengeye ngo zari zarahagamye ngo ngo ziraza ngo ndashaka ngo Imana ngo zaje ngo amuhereza ngo 5 kuri momo imagine ni $50 million ibumana 5 bya kimwe cya 50 miliyoni imwe yuzuye yego yagomba kuyigufungira adakuyeho n'igihe n'ikiri cy'atanu ibyo ni bibiliya ntago ari ubwesikorosi kugurisha impano ikindi Yesu yategetse ko ibyo ari byo bigomba gutunga abahanuzi yategetse ko ibyo ari byo bigomba gutunga ababwiriza butumwa abantu bagomba kumenya yuko iyo urekuye ubuhanuzi ukarekura ijambo ryivuga butumwa umuntu abanga iryo jambo numvisha riryanye ngo buriya abahanuzi ngo yahanuye muri sanye ngo numvisha ari ubwanjye iyo utamuhaye ituro ntago bubu bwawe nta nubwo bushobora kuba ubwawe amen yego waba uri ubwawe ariko ubufite urusika Imana yakoresheje muri cyongereza ibimbwira mwa ngo iyo blessing ira pending amen warabona umuntu yohereje message ntigende ariko amafaranga abana yagukase muri MTN yandikaho ngo message pending imessage yahagamye mu kirere iri kureremba hano mu kirere nubanga abantu benshi imigisha batuyeho n'abakozi b'Imana irareremba irareremba mu kirere uwaza abakozi b'Imana akababibamo ya migisha yose yayikoyora akayijyana imigisha mwatura mu rusengero abantu nibatanga ituro abantu n'iki n'iki iyo ngiyo irareremba hariya mu rusengero hariya ku gatute hariya ku ruhimbi waza akabiba ku rusengero waza akishyura sonorisation waza akishyurira abana bawe mu ishuri ryiza waza akakugurira imodoka wewe pastor Steven ya migisha yose yayikoyora akayijyana Baba ndo gasigara bavuga ngo Steven ibyo hanuwe nibisohora kumbi wa wundi waje akakubiba imodoka yakoyoye ibyo warumaze imyaka 2 ubatoro byose